Isa 8 n'iminota 5 bishyira saa 8 n'iminota 10 kuri uyu wa gatatu tariki 26 z'ukwezi kwa 2020 ndi mu kagari ka Kicukiro mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro akaba ari mu mujyi wa Kigali ndi mu muryango wa Mukasa Coupe Eugenie umujyacu bigaragara ko ari mu kigero cy'imyaka 65 y'amavuko arimo kuvuga ko ibyo yakorewe n'ubuyobozi harimo n'inzego z'umutekano ari akarengane ngo kubera ko arimo gusohorwa mu mutungo we nyamara adafite ahandi ari bwerekeze ngo ni nyuma yaho umukobwa wafashe amafaranga yarambere miliyoni 10 yagombaga kwishyura miliyoni 17 bivuze ko yari afite inyungu ya miliyoni 7 ngo bikaza kurangira wamuhaye irambere agurishije uyu mutungo w'uyu mukecuru habayeho yuko umwana asaba ati mama ko mfite business wantije ubutaka nkifatira amafaranga muri irambere ibyo bintu narabimwemereye maze kubimwemerera tugeze ku murenge batubwira ati yari amafaranga irambere barambwira ngo ibyarambere sinari nzi ibyari byo baravuga ngo burya rero ngo baravuga ngo baragurishije ibyo bintu ndabikora maze kubikora umwana business ye ntabwo yahise ikunda idakunze aranarwara yari yabyaka kana akana kafite amezi 9 ntabwo hiyeze konka nijye wakareraga yari yaragiye muri koma none babonye bitinze wa mugabo twaguze wavuze ngo ndamugurishije yanciye inyuma aho kubimbwira agurisha n'uwundi wa wundi wundi wa kabiri aza hano aramaze atese hano iwawe haragurishwa ntabwo hagurishwa atese ntuza uramuzi ati uwitwa Safari uramuzi Safari ndamuzi ariko yahaye umwana wanjye deni rya miliyoni 10 ariko bavugana ko azamwungukira 7 hanyuma rero singurisha nkanye dore ndashaje gusa nagurisha nkajya hehe noneho baje badushyiraho icyenga ryo kugira ngo manitwaze zihite zinjira natwe sinzi ukuntu agiye mu cyumba mbona urundi rufunguzo rw'uyu muryango noneho rero kubera ko hari imyanzuro y'urukiko ntabwo irabaho twana biri mu rukiko none eh none se ubuyobozi bwashingiye kukibuza kubasa ngo nanditse ngo nanditse yuko ngurishije nicyo bashingiyeho ndabona ko ntabwo nagurishije ubutaka bwanjye ni amanyanga ni amayeri yarambere banshyizeho nkabigenza gutyo ariko mu by'ukuri sinagurishije nshatse no ahubwo ni warambere icyo mugaya wahaye umukobwa amafaranga iyo aza akambwira ati kuki umukobwa yayabuze nari guhita ngurisha ino ubuyobozi buraturahageze bukuyemo akabo karengereye icyo bivuze ko ari amanyanga bari kunkorera urasaba iki kuri ubu ndasaba kurenganurwa warenganyijwe n'ubuyobozi urumva warenganurwa nande n'urukiko n'urukiko sicyo rubereyeho narareze none ubwo nareze bakimara kubona ko impapuro babandikiye uyu munsi icyari kubitambamira bagikwepye bizira kunsenyera kugira ngo noneho urukiko ruzakomeze jye naravuye mu rugo kandi atari byo uburerekeza hehe ntaho ubuse banyerekeje he nyine umuryango w'abantu bangana iki turi icumi turi reba uyu nguyu reba uriya reba kariya bakigatiye reba uyu nguyu n'abandi badahari mbwira ukuntu umuntu w'umugabo atinyuka akazakora ibintu nk'ibi ngibi ngo nibashaka dore n'ibindi biri mu nzu ahubwo babuze ahantu babirambika umukobwa w'uyu mukecuru nawe ntahakana ko yafashe iyi rambere ariko ngo umukecuru agomba kurenganurwa kuko n'ubusanzwe ngo yakagombye gushaka ubwishyu njyewe nifuje amafaranga tujya muri banki turimo gutinda none ndavuga nti se wayashaka ku ruhande tugakora business kuko twari twizeye ko izunguka noneho abakomisiyoneri umwe mu bakomisiyoneri niwe wishyuye ibintu byose anyereka uwo muntu avuga ati noneho uwo yitwa Domitien yari Maniraguha Manirakiza ibintu nk'ibyo aba ari we wazanye uwo wampaye irambere yitwa Safari Alphonse akora muri Majerwa akora ibintu bya rambere nuko rero turagira arambwira ati ariko kugira ngo ngiye nguhe amafaranga turandika ko tuguze n'abantu ibyo ntabwo bishoboka arambwira ati tuzanabika kwa noteri nta kindi tuzabikoraho
urumva ntago byo nari nzi byarambere cyane naye ntarabyinjiramo bibaho nza kugira ibyago ibyo nari gukora ntibyanyemerera ndanarwara bivamo ibibazo bijye bitandukanye byinshi cyane ku buryo n'umwana narabyaye umukecuru wo mureze ngewe nenda gupfa ni imana yakinza akaboko nyuma yaho araza komeza dutekera imitwe ngo hari rambere ishaka gusimbura irindi ndambwira niho ya reka twe dushaka amafaranga ngo ya ngo wundi wo herambere nayo ngo banki irimo kumutereza cyamunara ari umukomisioneri twa domisien ngo nimureke ngo umugenzi we amuha amafaranga ngo namwe ngo nyuma y'amezi atanu muzamu yamusubije urumva mayeri badushyizeho noneho wa mbere mpungurije miliyoni 10 uwo wundi ngo ahuriye ya miliyoni uyu ngo witwa wa kabiri ngo ahitwa he ngo amuha miliyoni 30 namwe mushyize mu gaciro ahantu hose uko mwahabonye mwa mu nakwira gaciro ka miliyoni 30 ubundi contract expertise yanyagaze expertise baba barimo kwikora ariko ugereranyije iri muri miliyoni 80 mirongo inani kuzamura mutubwire none ibyo mwakoreye muri iki gitondo uyu mugabo ukuntu afite amayeri menshi aribyo nsaba leta ngo nihaguruke icukumbure ubujura bwitwikira amategeko y'igihugu kuko iyo bakoresheje ijambo ngo kugura ahasigaye hose y'amategeko barayafata bakayahishamo ubujura bwabo noneho ukazarenganywa nzi ko hari abanyarwanda benshi bafite ikibazo nk'icyanjye ndasaba ubuyobozi ngo bagerageze bacukumbure banahane bihanukiriye umuntu wese ukora ramberi nanababwiye nti njyewe nemera ko nshobora kuba nakoze ikosa sinari nzi ko ramberi itemewe n'amategeko sinari nzi ko bigize mama arenganurwe ariko ibi bintu bye kugera ahangaha noneho na nyuma y'ahangaha uyu mugabo yigeze aravuga ati uyu witwa ngo yarahaguze bwa kabiri aravuga uwe nawe ubwo yari yizi aha abaza mukecuru ngo uragurisha mama aravuga ngo singurisha barampamagara ndi nanjye bambaza ngo se muragurisha ni ngo tugurisha ngo none se ngo igipapuro ngo ko tubona cyanditseho umuntu runaka turavuga ati uwo runaka yampaye ideni ntegereje kumwishyura miliyoni 10 ngomba kumwishyura 17 mu gihe cy'amezi 3 wumvaga amafaranga arabavuye kuko nari mfite hari amasoko yo muri AEF navugaga nti ubwo iyo nyungu nzemera mbone duke ariko buryo urimo kugenda ukora isoko ubu urushaho kugenda wandika izina nicyo nari nagize nuko rero arangije uyu mugabo nawe yabirenzeho abishaka urabona ko nawe afatanyije n'uwo nashoboka ko n'uwo wa mbere atishyuye wa mbere amafaranga yose ahubwo wa mbere ashobora kumukoresha akavuga ati genda wo ukora uko ushoboye ubasohoremo bamwe bati perezida wa repubulika yakagombye kuza akarenganura uyu mukecuru kuri aka karengane twitwikiriwe n'inzego z'umutekano wowe urabitubwira hihe inzego z'umutekano zo ziravuga ngo turarebe biri mu mpapuro noneho ndabwira nti ariko rero mu ndangagaciro z'abanyarwanda harimo ukuri gushyira mu gaciro urukundo n'ubumuntu ese muri ibyo bitatu mushyize mu nyurabwenge zanyu murabona ahantu haba hakwiriye amafaranga ku buryo mwahamya koko ngo uyu muntu ari mukuri 100% ni mwadufashije avuga ngo twebwe ngo ntago twumvikanisha abaturage niko basubije noneho umugabo ndamwegera ndamwana iyo tutari imbere y'abayobozi utubwira bimwe wagera imbere y'abayobozi ukababwira ibindi ni ntiwadufashije ugumana igice cyo hepfo murakireba ko nacyo ari kinini natwe tugume haruguru noneho mukecuru agume haruguru aya mafaranga kuko tuvuga ngo wahaguze miliyoni 30 waravuze ngo noneho ngewe ni munyishyire 40 nahaguze 30 ni munyishyire 40 urumva nawe utarakeneye inyungu se numaje Safari Alphonse ushyirwa mu majwi ko ariwe wari wahaye uyu mukobwa w'uyu mukecuru amafaranga yarambere miliyoni 10 niwe bigaragara ko yagurishije uyu mutungo akawugurisha Munyaneza Eugene miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse Munyaneza Eugene akaza no kwandikwa kuri uyu mutungo mu gihe uyu muryango uvuga ko ibyo wakorewe ari akarengane Munyaneza Eugene nka nyiri umutungo agaragaza inyandiko yaguriyeho uyu mutungo ndetse n'urwandiko uyu mukecuru yiyandikiye ubwe imbere y'ubuyobozi bw'umurenge wa Kicukiro agaragaza ko muri iyi nzu agomba kuyivamo mu gihe kitarenze iminsi 15 ariko ikaba yaragiye yiyongera umunsi ku wundi Safari tujya kugura yambwiye ko uwo baguze ari uyu nguyu ari nawe wari uyumwe ko yari umupanga ye wamukodesha anyereka ko uyu mukecuru ari we waguze hanyuma njye Safari ndamubwira ko mbere tujya kugura aranambwira ngo aransinyira mu masezerano y'ubugure nk'umugabo aransinyira ambira umuhamya ngiyi inyandiko ye ubwite yisinye aya ni amasezerano y'ubugure bwanditse intoki uyu mukecuru witwa Mukasa Kufi Eugene uyu ni umukobwa witwa Umuhire Marie Claire
iyi ni nimero iranga muntu ye ni nimero y'umukecuru baransinye nyuma yaho yibingi byo byose bimaze kuba amaze kunsinyira ngi mbona ko nta kibazo na kimwe ku masezerano y'ubugure nibwo tujye twagiye gukora mitasiyo tujye gukora mitasiyo ku murenge bo bwabo banyatsi inzoga z'abagabo nk'abantu bagize gute bansinye ku masezerano y'ubugure nyuma y'ino piriyave rero haje kuzaho kuba ko umurenge ku murenge baza kuhamagaza uriya mukecuru ko impamvu cyadatanga umutungo umukecuru araza umukecuru yaraje hagati y'abayobozi babiri bo mu murenge baramubajije bamaze impamvu adatanga umutungo yemera gutanga piriyave asaba piriyave y'iminsi 15 we kuvuga ku giteke hanyuma bandika ino nyandiko igaragaza ahangaha urayibona ko yemeye ko atanga umutungo nyuma y'iminsi 15 iminsi 15 irangiye nibwo umukecuru yanze kuva mu nzu inzu ntiyayitanga nanone hanyuma inzu atayitanze nyuma none arongera agaruka ku murenge arongera asaba indi minsi 15 imbere y'umuyobozi w'umurenge wa Kicukiro bwite ibi kandi byanashimangiwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro ku murongo wa telefone Nsengiyumva Vincent ngaho bagiye gusohora uyu muryango wa Mukasa Kufi Eugenie ngo kubera ko yari yarigometse ku byemezo by'ubuyobozi mu bihe bitandukanye nanga ari ingufu z'umurengera zakoreshejwe buriya twebwe twaje tuzanye na polisi ariko hari yakinguye ariko babonye yuko n'ubundi tugiye kurangiza ikibazo bo bahita bakubita urugi barwani na n'abashinzwe umutekano bakinga muri buriya buryo wabonye then turi hariya rero niho polisi yavuze ati ntabwo aba bantu barwanye inzego z'umutekano kandi tuje kurangiza ikibazo bagiye gutangira kugira kwigomeka biba ngombwa rero yuko ko bari bikingiranye n'imbere ibintu biri n'imbere nta kindi biba ngombwa yuko urugi ashakwa uko rukingurwa noneho rero imiryango bikajya hanze Eugene agahabwa inzu ye ikibazo kikarangira icyo twasaba abaturage ni ukutigomeka ni ukurutumva yuko bari hejuru y'amategeko ahubwo wumva yuko hari ikintu yabona kimubangamiye akaba yagana inzira z'ubutabera n'ubuyobozi bukaba bwamufasha gukemura ikibazo kurusha kumva yuko wakumva ko ufite amaboko nawe ari uguhangana bazanamo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro yaboneyeho gusaba abandi baturage kutazajya bigomeka ku byemezo by'ubuyobozi mu gihe imitungo yabo bayigurishije bakaba bayivamo ku neza anongera kubibutsa ko gufata amafaranga azwi nka banki Lambert ari icyaha gihanwa n'amategeko yaba kuyita ndetse n'uyakiriye avuga ko ku bijyanye no kuba uyushyirwa mu majwi ko yaba yarabahaye Lambert hakwiyambazwa y'ubutabera nabo bakazabikurikirana mu bushishozi BTN TV mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Pape.